bacika ibisebe bishimaga cyane mu gitsina bamuvangiye ngo umudamu amaze kumushaka ku buryo n'igitsina nakibuze biba ngombwa kongera nte kuntangira kugana abaganga abo nta bandi nabo mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere ubuvuzi bukoresha imiti y'ibimera kandi itunganyije neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide ni kwa muganga Rutikanga bakorera Remera Giproso bamaze kuba ikimenya bose mu kuvura indwara zitandukanye ubuhamya bwo ni bwinshi nigeze kurwaraho nkagira ikibazo cyo kwikinisha ndi umusore bavura kwikinisha n'ingaruka zabyo harimo kurangiza vuba kugabanuka kw'igitsina kugabanuka kw'imisemburo mu mubiri kwibagirwa kumva ufite umunaniro utuntu tw'udusonga ku bugabo rimwe na rimwe ndetse n'ibindi uzi ikiza cyabo aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL bahamagare cyangwa bandikire kuri WhatsApp kuri 0788 34 81 11. To me, chance. How fast do we hear of this? Sama chumbi baturanje nuko bakira abantu. Ahantu warara amajoro angahe? Sheri ndumvaga kandi twahita twigende. Urumva mu turi bushoboka? Ah, Kiria, amaku, umeze neza. Uracyari. Uramfata mu bigi twamaze kubona imico mibi ufite. Ye mico mibi ari. Ubwo wumvisha umuntu akomanze ku nzu yawe wakore. Naje kureba uwo ari. Yo Moses. Ariko nago waza kumureba ngo uhite umutuka. Itutse mututse wagisubiramo. Uzi kuri gutarana amagambo. Urashaka icyumba turaranamo kinashira wanjye batubwiye ko hano hari ibyumba si nk'umuntu kubabeshya byungukiye mikira nta byumba birimo hano harimo ibyumba byiza se ntabwo byumva ko batesheje agaciro amacumbi yayo se mukuru ugiye gutwita mu kwezi kuri mu bukene ndagira nti ugiye gutwara inda mu kwezi kubi inda utwara inda se wowe nikuye he uyinyweye mu mata iki gihugu ariko wabanje ukacyitegereza ukuntu kiri kukureba wowe uragicika kitagutwitse inda se ushaka kuntera inda cyane oya Kimwe ndabikubwiye icyo utumvishe uzayitonda utazaniranya n'umugore wanjye kurinda ibyo bintu sinzi ahantu abikura wigeze wumva bimubwiye ikindi ntabwo tuziranye naba narabimubwiriye njyewe sindi kuvuga ko wabimbwiye ibimenyetso birivugira ibimenyetso wabyereka oke niba udafite agakingirizo mu mufuka leta amenya ko nta yindi gahunda ikuzanye kandi ahubwo ari keza kugira ngo twirinde gusama uze ahubwo wowe urabeshye isaza kiravombo ongera wibaraguze se ndetse ubwo si uburenganzira bwanjye icyo nshinzwe ni ukubaha icyumba ubwo ibyo mukoreramo ntabwo bindeba kare kose se ariko witonde si ugupfa kukibaha ndabanza ngo n'amaperereza menshi kabisa amaperereza bwoko ki irya mbere naryo nkunda gukora ahangaha ndagira ngo mwese mubanze mumbwire n'ibimenyetso kandi si ukumbwira gusa niba muri mwe nta n'umwe washatse ibyo bishakiye iki se ndashaka kubimenya naza kumva nka saa saa munani z'ijoro mu miyiryamiye numva umuntu araje urugi ararumena washaka iki umukunzi urimo hano abakunzi bacu bafite ibindi bahugiyeho noneho barahari icyo nshatse kuvuga niyo baba bahari ntabwo ari imbura mukora ku buryo bajya birirwa badushaka wowe byoroshye wa mukobwa we njye w'ubushize hari uwaje arakomanga nsohotsa nkubita urushyi rwiza rwiza babonaga ndi umugabo we ngo kuko bamurangiye ko ari muri iyi nzu ukumva ibyo bintu ubundi si inzu ni iyawe ariko mwagiye munabaza amakuru ushaka iyi si inzu ni moteri iyi moteri yawe kumwe nawe wagira ngo nta byumba birimo birimo ariko bike bigenewe abantu bari VIP gusa kubwiye ko dushaka ibitari bya VIP se byo byaboneka byaboneka bihenze akomeze uri muzima urabona ndi umupfu cyangwa ntunabona kandi mbwira umusaza ra ujya kumvira se we nta matwi ugira cyangwa ntabwo wumva cyangwa we wumvira ijeri gusa muzima niba ugiye kunsebya aka kanya mpite mfata shirangi twigende si ngombwa kumufata mwana akigendera utamufashe akomeze bivuze kuko abasaza nimushobotse kandi mwamwibwira ko ariwe mwenyine mufite ibyo bintu uzi amaroji ari muri iyi karitsiye ayo ni amaroji njye iyi ni moteri birakureba amamoteri yose se muri iyi karitsiye urayazi ariko ushenye kuso niho hambere uzagire n'undi ubaza aho ni he ni hano iwanjye ndagusetse ariho niyo uri kuvuga ngo harenze nta mirengere mbonye oke hashobora kuba harenze ariko nyiraho adashobotse kandi ibi byakwirukana abakiriya abakiriya rero njyewe ntabwo banegeka ibyo nkora n'ibyo mvuga aba ari abakiriya nyine bakwiye kumenya ko serivisi baje kwaka batayibahaye ntacyo bakora kandi bayikeneye ngo ni nanga kubaha icyumba umuntu arara amusambanira mu bihuru kimwumva ko umuntu wese uza gufata icyumba aba aje gusambana niba atari byo mujemo ndakibahera ubu kumurebana nk'indumane aho icyumba ariko ntimusambaniremo ijoro ryose kandi mpaka bukeye araza ko ari kode nyumva gahunda itangiye mpita mbasura mbishyuza kandi wavuze ko utanga icyumba gikorerwamo bitakureba bivuze ariko nanakisubira
Kubera ko mwebwe mwakomeje kunyushya no muri. Musko nshobora no kubima icyumba se. Ega suzi ko ushobora kukiduna twenyinga tukacya. Igihe abandi. Kuko natwe kitwimye twajya hano. Nababwira iki? Ubundi se icyumba cyawe nangahe? 1100 joro rimwe. Warebonyesha. Icyumba kiri mu nzu ifite korotire y'imiye. Kiri gucira 1100. Ni ku bantu babiri ariko wenda. Umuntu umwe. Akuzi ko mwibunye. Umva abantu babiri turaguha 1500. Buri muntu 2200 ubwo na tipe y'igihugu ntabwo byashoboka turigendera twe bitwaje muri aka karere tuje kuruhuka si uguteshwa umutwe n'abantu nkamwe batinze rwose mugende ku iki gisazi ko gishobora kuba gikeka ko turi gukina shee twigende subuka amacumbi yabuze ndabigeza gute kandi ukubera abantu baje gutembera ndeza neza muri hantu ndara amaroji yose yuzuye muze mwiriwe bite musore musaba muze none se wamfashije ko abantu bamwe ko ntari ibyumba byo kuraramo Nago bakubeshye. How many times? Birahari kandi rwose byiza. Imanishimwe. Nanga ijoro rimwe. Byumba birahari. Ariko byafashwe byose. Gusa bayifashe nago barazana abasubize ya. Muzi wakihanganyika bimurira ko nagushimira. Niba ntawe hari rwose n'icyumba. Kuko ndakubwiza ukuri. Umuntu uzi kare bore nakaba nta cyumba arafata. Gwararara mu modoka. Niba ntawe afite arare mu muferege. Umusore we rero ntago nahita nisha gahunda y'abandi barakamisa. Wowe nda tsigira nime. Niba tinda ndeta nkubwiza yifatira icyuma. Shamuze uko kunyimye icyuma. Aha ntabwo nyikwimye, ntakikwimira iki gihari. Nuko hari abandi bantu bari bagifashe imbere. Ariko numvaga bashaka guta. Ubwo batashye, ntawundi nahita ntekereza ni wowe. Sinikwisabiye nimero, ndaza kukwihamagarira rwose. Nzere kambyizere. Hari umunsi mwiza ubwo ndabona umpamagaye. Sawa. Bavandi nanu muzama cumi mazina karitsi. Natwe nago turi abaha waje gutembera. Niko se basima bunyana umurara. Turacyahashaka. Unyumvire ba bantu sha. Hashize. Murara muri brodire ndabarahira. Ibyumba hano hose byuzuye. Ko hari hano tukizi se ariko akaba ari umusaza ugoye. Tugifate. Mugifate. Mugifatira na hubu. Urano kugugwa n'umusaza mugogwe n'imibwe mu miferege. Ey. Muze cyuma ni 2020 umuntu umwe. Data. Muze na utwara mu twese mu kanya uri kuvuga 2010. Mamagara ubwo bugambo n'imijinya byashe. Ewe. Uyu musaza ni kigoryo. Abaye 2025. Oh my god. Shiri ihangagonye umujinya. Imugara dufite kabisa. Ako nk'ibi n'abayobozi babizi. Ni gute ufite service abantu bakeneye ugatangira kubananiza? Shiri, uzi ko inzu turi kuvuga ari wowe yubakiye? Yubakiye iki nyine? Ni kuyikodesha mu bantu bashaka kurara. Urakuze cyane. None ubyo atari kureka ngo turaremo. None se ni kugahata. Wowe kugiye amafaranga ya muhero ya katatu reka tukararamo. Okay, wowe ushyigikiye ko buri wese amwishyura 2025 turara mu cyumba. Ubwo ni 2050 kwese. Urabishyigikiye? Ntabwo mbishyigikiye na gato. Urakoze cyane. Ariko se niba ari bwo buryo bwonyine buhari turara hanze se? Aragabanya. Nandi mahita mafini. Asha. Niba mudafite amafaranga yo kwishyura basi wanjye mwakuri iki ugaze. Aho tuvuye none turebe icyo ukora. Kwanza muze. Iyo wavuze ko ari moteri, sibyo? Nibyo. Zana icyangombwa cyane. Woshinzwe iki? Zana icyangombwa turebe ko wemerewe gukora ibi bintu. Nidusanga utabyemerewe cyangwa nta cyangombwa ufite. Urabure ibibazo bikubaho. Cyangombwa ndakibimye noneho. Muze, ratereka nkubwiye. Twihanganiye kubaye byose. Tukwihanganiye. Ase wacecetse. Uruka amagambo kire yara yabagore. None byarahindutse. Muze, uyu nguyu wemwitaho reka twumvikane ku mafaranga make. Uduhe icyumba maze tunaruhuke dore turananiwe, sibyo? Umva ratawe kuzikumvikana. Urakuye no mutwe utenga ifirimbi. Muze, ntunuke. Gatukura amaso hasi hawe. Uri wanjye musimu, wagutukuza. Muze, uyu mure ratambwira. Ijo rimwe umuntu umwe uraducangara. Nimwe kudufasha rwose. Ko mwabyumvishe ko amacumbi yabuze. Rwose. Mwabyumvishe ko ahantu gusasigaye ibyumba. Ari hani wanje. Nibyo si kwabyumvisha. Niyo mpamvu natwe turi hano turimo kugusaba. Uri kumusaba se? Wazibye. Genzi ibi. Zibanye. Ese wabona ikintu gufasha aha? Umusaza natwe imi cyumba cyo urabona turi burare. Hari inzu ufita? Naringizemo. Fungiye wese rero. Ndaceceka ariko simfunga wese. Muze ratambwira. Umuntu umwe nangara. Ni 35. Ni ikibazo rwose. Ha? Umuntu umwe kurara mu cyumba ijoro rimwe ni 35,000. Muse usukuri kigori urabona amafaranga tuyatora harahuze bayacukura ngire niba mutagifata babonye umuhungu wavuye angaha akababwira ko ibyumba byabuze
yansigiye nimero ye mubwira ko abantu bafashe icyumba isaha n'isaha bashobora gutaha ubwo rero nimero ze ndazifite nimutagifata ndahita muhamagara buze ntago wuzuye siko namariye tubwaho icyumba turi 35 ibyo ntibindeba ngewe Jesus si Marriott ariko ingiri hasi ya Marriott bindeba hiki koko mata nta na kimwe mwebwe mumbwire murumva mushaka icyumba cyangwa kuranga umuntu umwe 40,000 yeah? Nihebeba iki uritinza munandushye mwongeze ese murakeka ko iminota igenda atariko ibyumba bigenda bishira ubu ni imifereji ya mbere yamaze kwishyura ubwo ari wowe n'umufereji wawe wishyuza cyane none firinga mbwira ibyo urabivuga hiki muze wakwihangara 42 turashize none mu mpamagare yabonetse ubwo mwese ni 84 ayo mafaranga naboneka bari bwo mu mpamagare Shiri turakora iki cyo gukora nta kindi ni ukwemera ayo mafaranga tukayatanga uri seriye 84,000 wora yayo nicyo kirenze kiri imana ndetse niba arimo na sauna nayo imu hano kabisa none aya mafaranga yose nayiki rega kezi uri kwibagiza ko watubwiye ko amacumbi yose ashize hano mu mujyi ubu hano tutahishyura wabonye ukuntu abantu batangiye kuharwanira urabona turi burare ibyo aribyo byose wasanga arandi tutazi ari umwanya hashobora no kuba atari heza wenda urabona ko afazari hano hari n'agasoko ariko hari icyo ntekereje igiki shari Sheri, hari yura musaza dukishangaye kwijoro rimwe. 42,000 umuntu. Reka tuyamuhe. Buri wese afata icyumba cye. Kubera ko ibyumba byabuze, uza kujya aka turamuha kimwe. Turarane. Ubundi dushyire igiciro cyane. Bebe ugira ibitekerezo pe. Uzi ko ari byo. Kari agasaza kari kazi ko gadukinnye umutwe. Reka tukemeze. Ntabwo kaza abanyamugisha. Umwe umwe 45,000 byabonetse bingahe eble ngana bitanu ndagukanyuvuye hano uvuga ko 42 notinga yashize yongereyo bitatu nyine okay nacyo icyumba umuntu ari kwemerera kugikoresha icyo ashaka ibyo nibyo bintu nabemereye mu kigera hano mukorere imwe ibyo mushaka byose okay ze kugira ngo dushake icyumba cyo video 3 gikode hari ikibazo muzi nkibereke karibu ni karibu icyumba ni iki Aida, wewe ni kiza. Kindi ni iki? Kindi giki. Hapatu we have this. Cyumba kikiza. Cyo muko. Cyumba cyo muko bwa singi iki? Icyanje. Giki. Arahari cyumba kimwe muze. Rarara. Bande. Umusaza ari muzima. Twakwishyura amafaranga y'abantu babiri. Dushaka cyumba kimwe. Hari cyumba kimwe. Jesus. Akuri mukaje mugora ubuzima. Nti mukunda mwaryama. Mwararanye. Ntabwo dukundana none. Murarane nyine murabyuka mwakunda. Kandi dushaka. None dukore iki ko ari cyumba kimwe? Basubize amafaranga yanyu mpamagara wa muhungu waje aje gushaka icyumba nawe mbese muzi urumva utabutwibye fata amafaranga yanyu nyine mujye aho batabiye sha wayaduha kabisa wowe muretse sha mpamagara uriya musore aze mwihere icyumba mwebwe muze uretse wihamagara okay nese ko rero tugiye kurarana kandi ubusanzwe mu byumba na za hoteli iyo wishe nyine ubwo icyumba bari cya wenyine hano njye mfite specialite yanjye ni byiza cyane ngaho tugabanyiza ibiciro nari amafaranga n'ubundi niba mutari tayari kurara muri iki cyumba ubwo ntabwo dukorana umva muze amafaranga yacu yadusubiza oda shiri serious tugende jeez wewe mbere tugende aye mi te ni pa mi shiri jana ngo ndaza mu fridge kandi dufite amafaranga amafaranga arahari ariko yo kwangiza nabi ushobora kwanga kwangiza amafaranga ukangiza umubiri wawe kuburese turebe nahandi ubu ngo ngira kana tekereje
You know what I need to tell you? Kuri bwanje njyana booking iki nje ndarara ha mujye gushaka handi murara ubure kuva mu byo mse wafashe naba basanga nakazi kanje tekereza rero mfite ni iki ruriya musaza agiye guhamagara wa musore waduciyeho akavuga ko amacumbi yabuze uriya rero kugira ngo ikintu gihende ni uko kiba gishakwa n'abantu benshi kikabura bityo kigahenda uriya mugabo nawe mpamvu ari kutwiryaho ni uko yabonye undi mukiriya uhashaka ikintu gishobora kugira ngo ari hano tubabone ni uko ariya amafaranga twayamuha cyangwa se akaba twibakira twenyine asigaranye ku buryo n'andi mahitamo yasigarana uretse kuba yafatiwe twamuhaye yose none urashaka tumwice se mukoresheje se gute nagira ngo ndakwereka musore so meze neza uje kuri amacumbi cyane ubwo umuntu cyane asanga umusaza yivuma nta musaza rero amacumbi wari kuyahera ariko tuvuye twananirana nashaka mpende gye mbona wonjya uretse reka ngo ariko ndiye kubona icyumba cye kandi ku mafaranga make bura kugira ngo ikintu gihende haryo nabwira agashiri wanjye nuko kiba gishako n'abantu benshi bityo kikabura umusaza rari kuduhinda kuko aziko ninishyura urishyura nutishyura ndishyura twese twanze kwishyura yabona ku cyumba cye tutagikeneye akashyira kuri make uzika aribyo nibyo tugendere umubwire kutakishura amafaranga ariko nabona nawe ubyanze aragabanya nta kibazo rwose twagiye mize ajya mu cyumba cyawe nanga 45,000 akira reba niba yuzuye tugende tubyanye kuko uzakwanza kiri mutari niyo mpamvu umenye ufite ubwenge butuzuye mbona icyumba nange kugifata ngo ugakubwa naga ngo bangire inama y'ubugoyi uzima ibu iri mu muhanda aka kanya nayo wumva ariko saa cyenda z'ijoro urayumva muze si yuzuye tayari rwose zamura muke ya mibu se barayiramukana ariko nshya mu ruhengeri kuba ari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukabuya ni kigali nkaba mbona umeze nkazo wajye bakakogosha ukasubira iwanyu Niba mutari tayari ngo ngubwo nago dukora nari amafaranga nubundi niba mutari tayari kurara muri iki cyumba ubwo nago dukorana kubika imfata yari yagiye kunyura yari hakurya saa tatu ngo nifate ubu nifatira wowe ngwino tugende mubure kuva James niwe wahafashe je gutangira ku James ari James niwe wahafashe nabasanga na kaskazi kanye James niwe wahafashe nabasanga na kaskazi kanye ngiro rimwe kwa kundi mubure kuva buretse uragira bahagaze muhagarara ari ya mugiye gusohoka mu mwimeze nko bari kuganira action
Mubure kuva James yo wafashe naba basanga nakazi kabi. Ngende n'ubwoba. Sawa, mugaruke mugaruke. Mureba. Murebane. Murebane. Mugende. Sawa.